muzee hambira rero nasigenza kukureba ariko simubone nahasanze umwana arambwira ngo ngiye mu famu inara amaze kuyirwara rwose naje mushaka ndakureba ariko rero sinakumenya kuko njye nakurebye nsanga simuzi kabisa wabaye ngeze uwo nyine none se urabona hari undi turiho tuvugana njyewe rero ndi umudamu n'umugabo witwa Sakindi utuye hano hakurya mu Gacyamo Sakindi hanyuma rwose pe nje ku kibazo cy'umuryango wacu umuryango nashatsemo n'umuryango wawe rwose inziga irimo hagati ndagira ngo rwose ivemo icyo ni cyo kikubabaje nicyo kimbabaje ni nacyo kinzinduye njyewe rero numvaga wakagombye kuganira n'umuryango washatsemo nk'uko wabivuze ndetse ukaganira n'uwo mugabo wawe Sakindi urumva mukazana mukasagatwa hano Tereza mukamuzana urumva mwamara kumuzana mukabona kuvuga ibyo muvuga ariko mbona Tereza hariya hakoze papa wabaye iki none urumva ibintu ugaruye ibintu by'imyaka tutaranavuka papa sikumenyesha ntubona ko yari umushyitsi ntabwo wakamuteza uzanye ibintu ye baba we papa ni ukuri urambabaje iyi nziga iri hagati y'imiryango ndagira ngo ivemo rwose ni ukuri ntabwo numva ko ibintu byabaye kera reka mubwire wa mugore ndakwiyamye ndakwiyamye ibyo byarabaye kera wari utaravuka ibyo ubije ubundi ubijemo uriya muryango wo kwa Sakindi uwuvukamo ariko nawe ushatsemo cyangwa bakumu ni ukuri nawe ushatsemo mva reka nkubwire niba warawushatsemo ahubwo ntushaka uzawuvemo kuko n'umuryango n'imiryango y'abagome ariko wabaye ikinono icy'ingenzi umva ikikugenza mpagurukira mu rugo kuko ngewe n'ubwo wagira ute ntushobora kunyunga n'umuryango wo kwa Sakindi hasi papa wabaye ikinono waganiriye n'umuntu mbabarira ubumve kandi uzabatega amatwi pe ntabwo bagenzwa n'ibibazo cyangwa se ikintu amahoro rwose ako papa ubona kuko uyu ndavuze ngo namvire mu rugo sibyo mpagurukira mu rugo ngewe mvira mu rugo ndakwinginze ubatega amatwi pe mvira mu rugo asemuze kuko cyenda gusaba ngo mvire mu rugo nta kindi imba cyo cyakuza nje shaka amahoro kujya amahoro imba shaka amahoro wajyana mu muryango washatsemo nje cyo gusaba no kumvira mu rugo gusa hano ni mu rugo iwanjye ntabwo ari ibibazo binzanye pe ubu utazamo ni mpamvu cyangwa mpamvu mvira mu rugo no kurwana mvira mu rugo asemuze kuko mvira mu rugo papa urashaka no kurwana mvira mu rugo agenda tumukajya iwabo kuko hano ni iwanjye ntabwo hano ni wowe wagende oye genda mvire mu rugo ntuzangarute n'umugore n'umunsi n'umwe oye genda komeza pa komeza utuye yewe amva ntuzangarute mu rugo n'umunsi n'umwe ndakwihanye hano ni iwanjye meze neza nta kibazo ntabwo wamesaje harangiza ngategereza ngo ahe cyagenze gute ya nyine narabivuze ibyo wanumye ya so papa yaremeye ako mfite ikibazo mfite musaza wanjye wimbwa sana inkuru nziza n'ubwije ikintu papa buriya niyo aba yabyemeye ibyo birahagije aho musaza wawe mfite urufunguzo we arafunze mfite urufunguzo nzazamukira igitembo twita kantoroke ntibizi ya ndabyumva nyine apfa kuba icyiza papa yarabyemeye ntacyo rero ubwo reka nzaze kuri noheli wicare muganirize yandebe mu maso urumva nawe nakeneye kumenya uwo ndi we n'uko meze niba ndi umuntu cyangwa niba ndi igisimba yego ubwo nidura nkanjye nzamuhara ndavuga ati utazi ibyo uzaza nzazaza ababyeyi ya nta kibazo umva davi umva reka nkubwire davi ndakumva njyewe nubwo njyewe ndi umusaza ariko njyewe umva ariho urwo ryo ufite
kubona ari we mwana afite w'imfura ariko kigira ikigoryi bigeza kiceka David ntuseke ntuseke David wabona ngo ukubise ubushuka ku butasi wabahewe urabona niko uzi hambere ukuntu twaganiriye tukaganira uko itotezwa twagiriwe n'iriya miryango nkakuha umurongo neza ukuntu baduhohoteye bakatwicira umukecuru wacu ariko n'uyu munsi wa none iyo nkwitegereje nsanga ntacyo bikubwiye papa ndakubwiza ukuri byarambabaje ubwo byakubabaje ikintu bimaze gukora n'igiki ubwo byakubabaje ikintu bimaze gukora n'igiki papa ibintu bikomeza cyane ariko kuki ntabwo bikomeza ibintu bikomeza cyane kuko ikinyejana tugezemo n'icyashize biratanga reka nkubwire David yanuze twumvikane ntukomeze kumunzanaho ibintu by'ubugoryi ntuze kunyigisha ntundusha ubwenge ntiwantanze kubona izuba wowe ikinyejana turimo ikinyejana turimo si aya ari ibintu mwagiye mwibagirwa iki kinyejana turimo inzika ntabwo ari nziza papa kubita umutwe ngo usandaze wa macumu inzika wakubwiye ko mfite inzika ajya ari uwo muhotera ko ngiye ko mvuga ku kibazo cyatubayeho kandi icyo kibazo ntashobora kukihangana ese umuntu mpfuye nkagiye kuzimu nkahura na mukecuru akambaza ati mu bintu mwakoze nkimara kwicwa mwakoze namubwira ko twakoze papa rwose njye nta kintu nabivuga reka ibiriya bintu reka tubyibone reka tubigende mu gake kwihorera ni ibintu bitari byiza reka mubwire David nimba ushaka ko njyewe nimba ushakira amahoro ntuzongere kunkura ku murongo ndiho nutabishaka kumfasha murumuna wawe araharazamfasha cyangwa nzashaka n'abandi bafashe ariko sinshobora kwibagirwa uwangiriye nabi kuko mpfuye ntabwo ugiye nazagera no mu ijoro papa reka nkubwire ashyana urimbwa gusa nta n'ikindi njyewe ibyo umva siga wisiga David nta kibazo cyawe na kimwe nzongera ngiye kwakira uzirwarize nanjye nzirwarize papa ntabwo ari uko ibintu bimeze uri kubifata nabi ntabwo kwihorera ari ibintu byiza ntacyo byakumarira ese ubwo uragira ngo nkubwize iki cyatumeze neza ngende se buriya kankubaza yewe mbega papa wawe yewe yewe yari ahansinze neza se buriya papa muzehe ni kuriya ameze koko oya muzehe ntabwo ari kuriya ameze muzehe buriya ukuntu ameze ni umuntu mwiza bisaba kumutwara hagati reka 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 umva yaranyishe yarandabuje umva yara yarahansinze neza ok rero muzehe kugira ngo mufatishe urampa nimero zawe noneho uzavugane uzime nabasha ntabwo njye mpagaruka ntabwo nzamugufasha ndabizi yaba nta bwenge ngira yari ahantu ngaranyishe ukuntu nahavuye nabi reka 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 za telefone ngo nimero zanjye uzamumagare njye nzamugufasha muzenda nizi kandi tuzamukora ntacyo reka mfe kuziguha ariko iyo muzehe nzamugufasha ntabwo agoranye nzaba ndeba ntacyo yaragoranye siboya nzamugufasha rwose wigira ikibazo aha aha ngaha urakoze nzabaza ndeba yego uzamumagara ariko se wowe umugore we ni igiki gituma wikurura mu rugo rwanjye ndakuyama ntabwo wumva wagira ngo nta matwi ugira ni iki ushakira mu rugo reka muzehe karori rwose ndababaye pe ndababaye kandi cyane ndababaye ndababaye niyo mpamvu ubona nkwegera buri munsi ndababaye pe ariko ye ni ukuri ubu ni umugabo wanjye uba wiyizeye ariko yabatinya ariko se reka nkubaze urinda uvuga ngo urababaye urababaye ni se wapfuye ukaba ubabajwe n'urupfu rwa so ni nyokuru se wapfushije ukaba ubabajwe n'uko nyokuru yapfuye
ubuje cyangwa kurushunga ngo nyine mugumye mu shunge nyine nkuko nyine mu cyango washatsemo washunze nyine muze ihangana mu mwanya avuga wenda turakura minisubizo va mwabana dore umuryango no mugore yashatsemo watugiriye nabi kuva kera cyane batwicira abantu kugeza ubwo baje kwica nyogokuru byanitegereje amafoto ye ndebe ukuntu yari afite amenyo y'inyeri maremare dore areshya atya ariko bambwira ko ari sekuru wa Sakindi umugabo we mugore ngo bamwishamura bivuga kandi amuhotera amuziza iki ngo nuko yabyaje ngo mukazana wera ngo bimaze kwanga ngo bamujyana kwa muganga ngo yize kwa muganga wakwayo ubwo se nyogokuru wamwisha niyo mpamvu rwose nuko ngo musaza ngo arazafata nyogokuru ngo murabivu aramwicara murabizi turabizi iyo urebye iriya foto ni ukuri ugira agahinda ariko papa nta mpamvu yo guheranwa n'urwango kuva Sakindi yiyizi yakimanukira ni ikimenyetso cy'uko ashaka kumwiyunga Sakindi zegeza aza kuba yohereje umugore we papa erega ga kuva yohereje umugore ariko ntacyo yagutinya we nagenda mubwira azaze hari maso ku maso tuganire rwose nasaba imbabazi aciye ni ukuri duhora tugushimira ku bitekerezo kandi ntabwo ujya ufata icyemezo cyane ni ukuri kandi urakoze papa rwose ntabwo ajya mu bizu bikuduhereka tuzi rwose uri yafoto uri ndi wirirebye ariko ndabeze uwo muntu umugabo na genda mubwire gutyo azaze adusaye imbabazi tuzamubaye urakoze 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 cyane papa ndira mushengura cyane ariko papa ihangane tukuri iruhande turi hafi yawe nukuri ntabwo tuzegera dutuma ujya mu gahinda nkavuga kandi ntabwo twakwifuriza kugira urwango rugeze aho ngaho urwango ntabwo rwabaye ibabaye ndababara nanjye urwango ari rwiza